Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza, inshuti bavandimwe, bakunzi ba Nzuri Business Group Limited, nk'uko duhora tubibifuriza. Ari nako kandi tubibutsa gukanda subscribe cyangwa se s'abonner ku bakoresha ururimi rw'Igifaransa, mwebwe mutarabikora, kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Iyi ngiyi rero ni kampani yanyu ibagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa, ari nako kandi tubasha kumanaginga cyangwa se kubamanagingira iyo mitungo yanyu itimukanwa, tukabafasha kuyibyaza umusaruro kandi mu buryo bwa kinyamwuga. Ni nako kandi tubashakira ibyangombwa byo kubaka, kuvugurura, ndetse tukanabubakira kandi mu buryo bugezweho bitabahenze. Nk'uko rero muri kubibona ku mashusho, turi kubereka inzu nziza cyane. Ni inzu nziza cyane ikiri nshyashya rwose. Iyi nzu ikaba iri hano mu karere ka Kamonyi, ahazwi nko ku Ruyenzi. Iri ku Ruyenzi kuri kaburimbo. Iyi nzu rero ikaba ikodeshwa. Iyi nzu irakodeshwa kandi irakodeshwa amafaranga make cyane ugereranyije n'uko imeze. Ikaba ari inzu yateguriwe guturamo cyangwa se business. Business ushobora gushyiramo office, ushobora gushyiramo bar, ushobora gushyiramo motel cyangwa se guest, ukurikije yuko rwose ubona ko ari ibintu biteguye, hubatse amabungalow. Kandi iyi nzu ikaba ifite ibyumba birindwi byo kuryamamo, ndetse na douche na toilette eshanu, ikagira salon, salle à manger ndetse na cuisine iri moderne, ikagira n'ama annexe. Iyi nzu rero ushobora kuza ukayikoreramo, ukajya ucumbikiramo abantu, ukabaheramo icyo kunywa no kurya, ukunguka kandi byiza cyane. Nakwicishije amatsiko rero, ndagira ngo nkubwire yuko iyi nzu washyiramo business ikodeshwa amafaranga 700,000 by'amanyarwanda. 700,000 by'amanyarwanda, iyi nzu iri kuri kaburimbo ushobora gukoreramo business, waza ukayikoreramo ubundi ukunguka kandi neza cyane. Ni karibu cyane rero, turabakunda iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Komeza ukande subscribe cyangwa se s'abonner, dukomeze tubane gatanu kuri gatanu. Iyi nzu rero wayikunze, ushaka kuyisura ukayikoreramo, cyangwa ushaka ko tukurangira izo ugura, cyangwa tukubakira, cyangwa tukumanagingira imitungo yawe, waduhamagara kuri 0788486797, cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, kuko ushobora kudusanga no ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu, arizo Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X, hose hose twitwa Nzuri Market. Ni karibu cyane rero, komeza ukande subscribe, komeza ukande subscribe cyangwa se s'abonner, hanyuma ukore ku kazogera, ukore share, tujye tubana inshuti n'abavandimwe umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Ni karibu cyane rero, turabakunda iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Ciao ciao.